Yes, reka mbitse ngo ikaze, rizere kumeze neza cyane kandi ukomeze ugire umunsi bwiza. None nkabanje kukubwira rero ibiri kuvugwa, ariko ibivugwa nkwibutsa bimwe mu byagiye bihabwa Miss Rwanda 2022, akaba yarahawe rero ibintu byinshi byinshi byinshi. Menya rero ibihembo bitandukanye, umushahara, amafaranga, ibyo yemerewe umwaka, mu gihe cy'umwaka wose. Benshi bavuze bati: "Ay, uyu mu Miss ko yaba kabisa ari mu ijuru rito ry'uyu 2022." Ubundi niyo twavuga ngo iramusekeye pe. Nyuma y'imodoka nziza nziza byatari, nziza byatari ahawe uyu munsi, twavuga ngo Miss, uyu mu Miss akaba rero twavuga ngo ari mu bihe byiza, agiye mu bihe byiza. Kandi buri muntu wese wumva ibyo ngiye kukubwira ku by'uyu mukobwa yahawe muri wamaze gutwara ikamba, nakubwira ngo uraza kwishima, uvuga ati: "Wow." N'undi mukobwa wese wifuza kujyamo ahita avuga ati: "Ariko uzi ko ibi bintu byaba ari byo?" Naho ibindi rero bagiye bavuga ku irushanwa rya Miss Rwanda, nakubwira ngo ntabwo ari byo. Wowe kora subscribe, sharinga, ukore ucommentinge, kandi turabikunda cyane. Buri kimwe cyose tuzagenda tugifashanya, tugikora. Ni byinshi cyane biri bugende tubagezaho. Ndabakunda kandi ndabishimira cyane. Hanyuma Miss Rwanda, uzi nyuma y'imodoka yahawe, imodoka nziza ya Hyundai, nziza cyane, hanyuma nyuma y'ibyo azajya ahabwa umushahara w'800,000 buri kwezi. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, uyu mukobwa Miss Rwanda 2022 azajya ahabwa byinshi bitandukanye. Ni bitandukanye gute rero? Dore uko byifashe: azajya itike y'indege y'ubuntu, azajya muri salon z'ubuntu umwaka wose, azajya muri hoteli La Paris Nyamata buri cyumweru, agomba kuba afite ibiro bye yahawe umwaka wose, agomba kunywesha imodoka y'umwaka wose. So ni byinshi cyane. Uyu mukobwa navuga ngo aho ni byinshi. Oh my goodness, oh my goodness. So ni Miss Muhe Divine wamaze guhabwa ikamba rya Miss Rwanda. Rero nakubwira ngo rero uyu mukobwa akomeje kugenda ahirwa n'uyu mwaka. Ikindi kandi afite n'amakampani menshi azajya yamamariza. Navuga ngo uyu mwaka nta kintu na kimwe kizamutera stress. Ubwo iyo ubaze umushahara wonyine, hatarimo za dépenses zose zose, azahabwa 9,600,000 umwaka wose. Ubwo na ya mafaranga nyine ntabwo ari ukwezi, ntabwo ari muri ya makampani azagenda amuha amafaranga atandukanye. So navuga rero Muheto ari mu buzima bwiza, ari mu buzima bwiza uyu mwaka. Ngaho rero kora subscribe, tuzamukane kandi bizagira neza. Ndabakunda kandi ndabishimira cyane.